Reka amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Burera mu murenge wa Cyanika. Abaturage batuye mu karere ka Burera mu murenge wa Cyanika batunguwe no gusanga umusore w'imyaka 21 wari usoje amashuri yisumbuye yimanitse mu mugozi yitabye Imana. Abo mu muryango wa nyakwigendera bavuze yuko uyu musore ntago ari ubwa mbere yaragerageje kwiyahura, koko iyi ni inshuro ya kabiri yaragerageje kwiyahura, ubu bwo ahise yitaba Imana. Abaturage bavuze yuko kwiyahura k'uno musore byaturutse ku muryango w'iwabo, bityo rero bakaba basabye polisi hamwe n'ubugenzacyaha RIB kuba bakora iperereza ku muryango wa nyakwigendera bakamenya icyishe nyakwigendera. Reka amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe. Mu karere ka Muhanga mu murenge wa Shyogwe abaturage naho basanze umugabo utahise umenyekana mu mugozi yitabye Imana amanitse mu giti cya avoka. Ubwo abaturage bavuga yuko uyu musore yaba yishwe akamanikwa mwa kino giti cya avoka. Abaturage bavuze yuko uyu mugabo ntago bamuzi mwa kano kagari, n'ubwa mbere bamubonye. Ubugenzacyaha RIB bufatanyije na RIB bwatangiye gukora iperereza kugira ngo bamenye icyishe nyakwigendera. Abaturage babajijwe ibibazo bigira biti: uyu musore ntago mumuzi hano? Bavuga yuko uyu musore ntago bamuzi, n'ubwa mbere bamubonye mwa kano kagari. Abaturage baguma basaba inzego z'ubugenzacyaha RIB kugira ngo hakorwe iperereza bamenye icyishe uno musore cyangwa icyatumye uno musore yiyahura akimanika hano mu giti cya avoka. Ni incamake y'amakuru. Nimba rwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe, fungura inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Jye mugiye kubana mwana makuru, nitwa Kidasamura, urwego rwato bakora rugakonkoma. Reka amakuru yacu tuyahire mu karere ka Burera mu murenge wa Cyanika. Abaturage batuye mu karere ka Burera mu murenge wa Cyanika batunguwe no gusanga umusore uri mu kigero cy'imyaka 21 wari usoje amashuri yisumbuye mu rwego rwa kaminuza. Uyu musore rero bakaba bamusanze mu mugozi yimanitse yitabye Imana. Abo mu muryango wa nyakwigendera bavuze ko uyu musore ntago ari ubwa mbere yaragerageje kwiyahura, kubera ko iyi ni inshuro ya kabiri agerageje kwiyahura, ariko ubu ngubu yahise yitaba Imana. Mwibuke yuko kwiyahura ari icyaha gihanishwa n'amategeko, iyo wiyahuye ntupfe. Ibyo bintu mubanze mubyibuke. Uyu musore rero akaba yarangije kwitaba Imana. Abaturage bavuze yuko kugira ngo uyu musore yiyahure ari amakimbirane bari bafitanye n'umuryango we. Ibingi bikaba byatumye uyu musore yiyahura. Abaturage basabye ko hakorwa iperereza ku muryango we ryimitswe kugira ngo bamenye icyatumye uyu musore yiyahura, kubera ko ibingibi ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu byarejeje abanyarwanda benshi, abandi batangira kwifata ku munwa. Abo mu muryango wa nyakwigendera bavuze yuko batakora ikosa ryo gutuma umwana wabo yiyahura, dore yuko abaturage bavuze yuko hari kwa mukase. Ese birashoboka yuko yaba yiyahuye bitewe nuko mukase yamujengereje? Abaturage bakomeza bahata ibibazo umuryango wa nyakwigendera bavuga yuko aribo bamwishe cyangwa batumye yiyahura. Abo mu muryango wa nyakwigendera bavuga yuko batakwihekura kandi batakwigera bakora ikosa ryo kwicira umwana wabo. Bityo rero impaka nyinshi barimo baterana. Ubugenzacyaha RIB buhita butangira gukora iperereza bufatanyije na polisi, buza gusanga umuryango wa nyakwigendera nta ruhare na rukenya bafite kugira ngo no musore yiyahure, nta n'ikintu bapfaga. Ikibazo bacyanzura batya: uno murambo ugomba kujya gushyingurwa, ndetse umuryango wa nyakwigendera ugomba gutuza, ndetse bakabahumuriza bakongera bakazabyara undi mwana. Ibi ngibi rero byatumye abanyarwanda benshi bamwe bifata ku munwa, abandi bifata bupfubyi, abandi batangira kurira. Amakuru yacu reka tuyasubikire hano. Mu nizi minota yanyu mikenya mbashyiriremo itangazo ry'akazi, cyangwa abantu mwese mushaka akazi munize umwanya wanyu mukenya mbanze mbarangira akazi mu myanya itandukanye. Abantu mumaze iminsi muri abashomeri, abantu mumaze iminsi nta kazi mufite, aka kazi karizewe, kandi ikindi aka kazi nta mafaranga kagusaba. Icyo usabwa ni ukudepoza ugategereza bakagusubiza. Rero aka kazi harimo akazi k'ubushefu, harimo akazi k'ubukirina, harimo akazi ko koza ibikoresho, harimo akazi ka bogisi kwa kundi nyine ko muri gym, kwa kundi bakora amasuku muri gym, harimo n'utundi tuzi dutandukanye nko muri hoteli zigiye zitandukanye hano mu mujyi wa Kigali bashaka ba manager ba management. Bivuze ngo aka kazi mwese karabareba. Abantu mwese mumaze igihe mwicaye nta kazi mufite, mwarakubiswe, iri tangazo nyaboneka muryumve kugira ngo mubone akazi. Niyo mpamvu mbatse minota yanyu mikenya kugira ngo mbarangire akazi mu myanya itandukanye hano mu mujyi wa Kigali. Rero banza ukore subscribe kwanza kugira ngo nkurangire kano kazi nanjye mbariho nungukira.
ngayo nguko rero ngiye kubagezaho rino tangazo. Nitwa Kidasamura, urw'inkorogoto bakora rugakonkoma. Iri tangazo ntago ngiye kurisohora none ahangaha mu kiganiro kindi ndibuze gukora. Iri tangazo nibwo ndibuze kurishyiraho, nkashyiraho na nimero, nkashyiraho n'imyanya muzajya mukoramo, nkashyiraho n'itangazo cyangwa nkashyiraho n'amahoteli yatanze amatangazo kugira ngo mubone akazi. Bivuze ngo kora subscribe kugira ngo ikiganiro gikurikira uzi kukibona my friend. Umaze igihe nta kazi ufite, ese uriyicaye urimbura mukora, uri mu rugo nta kintu uri gukora? Iki kiganiro urasabwa kucyumva kiri buze gukurikiraho kuko riraba ari itangazo ry'akazi. Bivuze ngo rero nimba nawe ushaka akazi, iki kiganiro gikurikirane paka kirangiye. Nyabuneka cyeka nimba kwicara mu rugo bitakubangamiye, cyane cyane abantu mwese mwashoje amashuri ubu ngubu mukeneye akazi. Ndabizi ubu muri mu rugo muri kuvuga ati nta akazi dufite byaranze. Iri tangazo rirakureba. Sawa, ugira umunsi mwiza. Regera iryo tangazo ndibashyirireho none ahangaha.